Oya, ndavuze ngo ndakwihangana igihe kirekire. Amezi 7 yose. Ndemera ko amezi 7. Ndabyemera. Oya. Mana mwishu wandengeye ni mwari wandengeye mana. Ntabwo biri bushoboke. Amezi 7. We. Umufuka wose muzukugura wowe. Basi imirimo naza gukora iwawe basi ntusohore mu nzu. Umwana wanjye arageye. Uzukuru waho rugura. Amatafari uzukwagura. Uraje uraryamye urabyajye mu nzu yanjye nta soni ufite. Amezi 7 arashize. Ntabwo byakunda rero. Oya. Ndavuze ngo gera po. Ndavuze ngo ntabwo biri bushoboke. Nta soni wowe. Ugenda ugire mu nzu, ugenda ujunja ubemo gutyo. Ako nukuri nahuye n'ibibazo. Wahuye n'ibibazo. Urabizi umutware wanjye utaratabaruka twishyuraga neza. Nta kibazo na kimwe. Umva nkubwire madamu. Ndakwinginze. Tandukanye ibyo ngibyo. Umutware wawe. Amezi 7 yose. Basi ndakwinginze. Oya. Mu kwezi kwa nukuri kw'Imana ndabaguhaye amafaranga basi ndabaguhaye amafaranga nukuri kw'Imana. Enda. Nta soni. Ndavuze ngo uyu munsi nkeneye inzu yanjye nkeneye abandi bapangaye. Urumva? Ayo mbona ushaka kuyajyana. Ariko ibibazo bikemuke. Shyiremo abandi bakiriye. Shyiremo abandi bapangaye. Uranyumva? Nta soni. Erega uraje urabyagiye iwawe mu nzu ukwezi kumwe amezi 2 amezi 3. Abandi batagira abagabo se ntabwo bishyurana. Umugabo wanjye. Ndakugenza imyenda uyisohora. Uyu ni papa w'umwana uri mu nzu. Iyi myenda nanze kuyimushyingura nagira ngo nsigarane nawe. Mbabarira njyane mu nzu. Uretse gato. Uretse. Sheri bari kunyirukana mu nzu, Sheri. Sheri bari kunyirukana mu nzu. Sheri ngwino umubwire ko nzamwishyura. Ngwino umubwire ko ndi umugore w'inyangamugayo. Ngwino umubwire ko ndi umugore udakunda guhemuka, Sheri ngwino umubwire. Madamu, tuza none. Tuza. Sheri ngwino umubwire. Wirira cyane. Mubwire ko ntazahemuka, Sheri. Wirira cyane. Basi mubwire ko ntazamwambura. Wirira. Umva. Wirira. Wirira. Haguruka. Wirira. Umugabo wanjye ambwiye ko azakwishyura. Arabivuze ko azakwishyura. Ntabwo ndo kwishyurwa n'abazimu. Reba ayishati. Oya ave ibyo byihorere. Azakwishyura. None umva nkubwire. Ukimara kunyereka agahinda k'umugabo wawe, urumva? Arasinziriye ntumusubirize. Buretse. Arasinziriye. Umva. Ngiye kuguha iminsi 3. Urumva? Iminsi 3. Kubera ngize agahinda nanjye. Bamufasha gusubiza ibintu mu nzu, sibyo? Mbanze njyane imyenda y'umugabo mu nzu, ntabwo akunda imyenda yishifuriye. Muterere pasi buri gitondo. Ariko rero mu minsi 3 nawe umenye ko iyi nzu ibyazamo umusaruro intunze. Wumvishe? Yego. Mu minsi 3 amafaranga babonetse. Cyangwa se mu rwego rwo korohereza. Mu minsi 3 tegura ushaka hano ujya kuba amafaranga ushaka kuyajyana, sibyo? Amafaranga umugabo wanjye azayishyura. Bose murakoze. Azayishyura? Yego. Ntabwo umugabo wanjye yansiga. Yarapfuye? Ntabwo yansiga. Yarapfuye? Ntabwo yansiga. Azayishyura yarapfuye? Ntabwo yansiga njyenyine. Ayikuzemo ntabwo nyashaka. Wumvishe? Itegure ushaka hano ujya kuba. Nyuma y'iminsi 3 nta nzu yanjye. Ubu ni nari nzi ko uyu munsi ugomba kuvamo. Ndabiganiraho n'umutware wanjye. Nta kibazo. Ariko ukigira agahinda kenshi. Reka tubivugane nawe. Subiza ibintu mu nzu. Reka mbivugane n'umutware wanjye. Sibyo Sheri? Umugabo wanjye yari inyangamugayo. Nigeze akunda guhemuka kandi nanjye ntabwo yatuma mpemuka. Ni iminsi 3 madamu. Nta kibazo. Iyi nzu nayo bakiye business, wumvishe? Yego. Ushaka hano ujya kuba. Yego. Ubundi nari nzi ko urara ugiye. Nta kibazo. Bye. Ntabwo byose n'ibindi. Nabirangije nta kibazo. Ni iminsi 3. Yego. Siko twumvikanye? Yego. Okay, sawa rero. Sibyo? Uyu munsi turi kwa kangahe? Kuwa mbere. Ubu ni kuwa 3. Yego. Uzampa inzu yanjye. Sibyo? Yego. Nkugiriye impuhwe kubera amarira menshi. Yego. Wumvishe? Yego. Ariko inzu yanjye ndayikeneye nyuma y'iminsi 3. Sibyo? Yego. Sawa. Kuki wasize? Kuki wagiye ukansiga? Kuki wasize muri ubuzima? Kuki wasize muri ibi bibazo? Kuki wasize utiye iyo nzu? Bari kunyiyoza. Nishyure. Mama. Ndukurejeje. Ndukuvuze. Murahuye. Arakuvuze. Narwana. Arakuvuze. Nawe aragusohoye. Mama yambwiye ko azishyura. Ntugire ikibazo azishyura. Azishyura. Wirira mwana wanjye. Mbabarira. Mbabarira byose ntabwo ari njye wabiteye. Oya. No. Urabizi ntabwo ndi umwana w'ikirara. Nta nubwo ndi umwana. Ntabwo ndi umwana mubi. Urabizi ko ibyo wanoje byose nagiye mbikurikiza. Ariko ibaye none ntabwo ari njye wabiteye. Nyine bari kunyishyuza inzu. Ntabwo ari wamubwiye ngo azatwishyuze. Ariko humura duhaye iminsi 3 yonyine. Ntabwo ari ibyo ndimo ndavuga mama. Niki? Ni wa Mungu niwe ubikoze. Mama mbabarira ntundakare ntabwo ari njyewe. Araje nyine. Umuhungu! Araje. Umuhungu niwe ubikoze nyine araje. Akoze iki? Oya, araje nyine aramvuta kurya nzunenga ku gikuta kandi naramubujije ndanaguhamagara nibuka ko utari hafi yanjye araza nkora ku mabere. Arangije aranansuka. Kandi niba Mungu kwagirirwana nari namubujije. Kwagirirwana? Imirimo ye! Ihuye n'iyawe! Mama ubu ngubu ntabwo nahise nwita ko ariko wambwiye. Imirimo ye yakoze ku yawe! Yakoze ku mabere! Kuki badufatirana? Kuki badufatiranye? Kuki babikoze? Ku mabere! Ku mabere! Reka nzikwereke! Ma! Hano! Muri hehe? Mama, madame. Iyo ntebe yawe iri hehe? Intebe yawe iri hehe? Intebe yawe iri hehe? Wa? Nshaka umuhungu wawe. Ndamushaka. Ujye umufatirana umwana wanjye! Nagize ate? Kubera iki mufata umwana wanjye? Byagenze gute? Muzehe, witambike. Ukuntu ushaka kwitambika, ndakuranga, ndagushukanyaguza. Sohora umuhungu wawe. Yakashapu. Mbese yagize ati? Sohora. Musohora. Yagize ate mbe ndi kukubaza? Wabaye iki? Turi ababyeyi. Muzehe sore. Umubyeyi acumura yicaye ku ntebe. Acumura ku mwami? Umuhungu wawe yafatiranye umwana wanjye. Ashatse kumufata ku ngufu. Ego Bikira Mariya. Manute se? Umunwa ku munwa w'umwana wanjye. Y'umwana wanjye. Kariha gusa. Kuma kuteye. Manudio. Sobanura ikibazo neza ariko ncumve ngi. Mada cyangwa wahungabana. Niyo kubika ku kigo nderabuzima. Basi umwana wanjye abafitiye ideni. Sobanura ndi kumva ngo gufatwa ku ngufu gucakira ibere. Umugabo wanjye yanaye mu madeni. Fashe inkoni nikenyere. Ariko yambwiye ko azanyishyurira. Umugabo wanjye yambwiye ko azanyishyurira kandi koko azishyura. Umugabo wawe yarapfuye ansiga mu madeni. Musohore. Ikibazo madamu. Ikibazo ni ndamo ya Mungu. Umwana wanjye naramureze. Bamusomye. Izina ry'Imana Mungu yansomeye umwana. Mungu wanjye ngo yasomye. Manudisi. Manudisi. Manu. Manudi we. Kamuhiya kwikiri. Manudi ngo yatinyutse ngo ururwana n'umukobwa wawe si basomye. Nuko umusoma gusa cyangwa baryamanye. Karyamira impiri. Karyamira umusore na santimetero 60. Gakubitwa n'inkuba gasana. Ngwino hano. Icyo kibazo kimeze gite? Ikihe kibazo se? Ngo ikihe kibazo? Ngwino hano. Nikomwa. Akoshakora hanagashaho rusha urakagabo ndakwemeye nagasuka. Uranyemeze. Nikomwa. Nangize ngo ugiye kundiha. Uramukobwa. Koko ukuntu muzi umwana w'umwururugo. Umuhereye hehe. Ko nzi ko nyina agoranye. Ko nzi ko uramukobwa uburera afite n'urugo avukamo. Wamuhereye ko buranani. Sha nyina ndakirebaga nkanyogombwa. Nabuze ahantu nacata kintu. Niba wamuhereye. Kiriya cyana. We nabanje nditoza. Narepese. Ngo wakoze ku mabere umanuka ku mukondo ugera kuri. Ewe dada wapi? Naringiye kugera kuri bucece. Ya, nzi babivuze si. Nuko babivugaga. Mba mukuriye ingofero. Mba barambwira we unyuze mu zenzira ko ubundi utari kintu ukuntu byari byagenze. Urabizi za nkwavu zanjye nari nazigurishije. Nari mfite ibiceri bose bo muri urugo. Sha. Data we. Ninzira umwana wahananyuzemo abaturage bagendaga barikubura umwana akagenda. Nyina noneho. Oya, ikintu bita imitoma. Ndajegere mu bwonko. Nacyanye nagicunze nayo nakiridura. Imitoma. Baragitera imitoma. Umuteraga izihese. Je t'aime beaucoup. Ubundi kubitamo kubera ko batazi n'indimi. Ngo ntago baje. Jerome. Je t'aime beaucoup. Kubita je t'aime beaucoup ukavuga ati je t'aime beaucoup. Nashiduka bibaye. Je t'aime beaucoup. Barageze ukavuga ati baby nakwagara nyo. Urangwa rutwo. Baby nakwagara nyo. Uramuraga ku nyonyo nyine. Kwagara nyo gukora ku nyonyo. Aya bivuga mu zindi ndimi. Mu zindi ndimi. Je t'aime beaucoup. Mwaka uramusomye. Nakwagara nyo nyonyo nyonyo nyonyo. Je l'aime kugara ibere. Ubwo rero baragize cyane ubundi. Ubundi muri urugo si wabo. Ariko waruzaga nyina se wabonaga ari kwitwara gute? Nyina se njye nageze mpura nawe. Icyana nagiye twahuye ahantu. Ntabwo se cigeze kikunaniza. Cyasa nyina nyine by'ibintu by'iyobokamana n'ibintu by'imirongo muri Bibiliya. Ugasoma ibintu by'imirongo muri Bibiliya. Nyina nico camwishe. Bura nyina yarajya kuba umupasiteri yamanje kuba umudiyakonikazi. Abivuyeho aba mu nikira sinzi amadini bajagamo. Nawe ntugakabye. Na pasiteri tuba muturazi. Ko nyina buriya hari hafi ngo ayobore n'akarere. Kubera ubwenge n'ubwitonzi mbese ibintu bye byose bibaga mu mibare. Nibagiye ibanga rikomeye. Dore ibanga rya mbere ruriya rugo rufite. Buriya ni ubukene. No kuvuga ngo umugabo se uriya mwana yaheruka kwitaba Imana. Niyibukirize twatuma. Je t'aime beaucoup. Nakwagara nyo. Je l'aime beaucoup. Warangiza ugahita ukora ku mufuka ufite nk'inote noneho. Urumva uhita ubafatirana n'ubukene. Ndahira cyane ukakiri. Nyina. Inote. Ibyo by'inoti biri. Ariko mvaze amafaranga ya kiriya kimasa ariko ntuze ntuze kuyakora. Ubundi ndi yandaje sha. Remo nkurindiye hano. Ndaje wowe ndaje. Murinda se nkora iki? Ingegera ireshya n'inzira ihaha amafaranga. Ingegera ireshya n'inzara y'umusore. Yantinyukiye umwana iramufata amukura ku mabere aramusoma. Mwana wanjye. Mbese madamu. Umva se. Ntangana ariko. Tuzi. Ntabitarangiraga. Si byose. Yewe. Umusize. Umusize! Uri kubona se ari ikibazo. Itegure ushaka ahandi ujya kuba. Nyuma y'iminsi 3 nta nzu yanjye. Ubwo ni nari nzi ko uyu munsi ugomba kuvamo. Ndabiganiraho n'umutware wanjye. Nta kibazo. Ariko ukigira agahinda kenshi. Reka tubivugane nawe. Subiza ibintu mu nzu. Reka mbivugane n'umutware wanjye. Sibyo sheri, tubivugane. Umugabo wanjye yari inyangamugayo, ntiyigeze akunda guhemuka kandi nanjye ntabwo yatuma mpemuka. Ni iminsi 3 madamu. Nta kibazo. Iyi nzu nayo bakiye bizinesi wumvise? Yego. Ushaka ahandi ujya kuba? Yego. Ubundi nari nzi ko urara ugiye. Nta kibazo. Akandi ndagiseguzaga akandi nkabwiyorosa. Hano ni muri fakafaka. Ibibazo byose waba ufite, ushobora kuba ufite n'ikibazo. Akiza. Andra, iweho tuzi. Ubasi. Oya. Kemura ibibazo ariko. Kemura ibibazo. Igere hino amafaranga ni nkinda k'umutindi wanje. Humura hanagura go marira mwana nkunda tuzabonana. Humura nubwo cana ameneka kibondo. Mfite ideni ry'inzu. Ni byangahe? Amezi menshi. Andi ukemuremo ibyakemuka. Serious. Amafaranga nta kibazo. Amafaranga ubundi reka nkubwire. Njyewe nitwa Bijobisha Gerwaye Magagara. Hakuna problem. Ikibazo cyose uzagira niteguye kukubera igisubizo. I'm solution. I'm ready to solve all your solution. Sibyo? Umva nzakurinda umuhangayiko nguhata ibyishimo kandi inkundiye nagukura mu iyi si ibibazo nkakugeza muri paradiso. Sibyo? Ngewe ni mpamvu y'Imana buri unkundiye umva se. Oya ngwino sha ngwino nzaguha n'ibirenze ibi. Aya uwo mukobwa mureke mwana wanjye. Mwana wanjye mureke yemuko ndakugambaniye ndagutenguye mwana wanjye genda wishyure.